nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe badukurikira kuri Christ the King TV ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo haleluya haleluya shalom shalom ndanezerewe cyane kongera kuganira namwe kongera guhura namwe kuri uru rubuga nkoranyambaga aho tubasha kuganira ijambo ry'Imana abari hirya abari bugufi abari kure tukabasha kuganira ijambo ry'Imana mu buryo bworoshye Imana ishimwe cyane ni Reverend Rwema Fidel Ninzi ugarutse kubaganiriza ijambo ry'Imana Imana ishyize ku mutima wanjye ariko icyo tugusaba tugusaba kujya ufata iyi nkuru ugakora share ugakora like ugakora subscribe kuko ubu duteye inkunga yo kwamamaza ubu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo Haleluya Imana ishimwe cyane reka mbanze ngusengere kandi nshimi Imana kuri mwebwe mumaze kubikora mumaze kutwereka ko turi kumwe mutanga comment mudukora ibyo byose mukabikora mukatubwira muti Reverend turi kumwe Imana ibaho umugisha by'umwihariko Yesu ashimwe cyane ndanezerewe cyane kubwo amahoro igihugu gifite kubwo umugisha igihugu gifite turashima Imana kubwa buri kintu cyose Imana ikoze ku banyarwanda turashima Imana kubwo umutekano no turashima Imana kubw'imiyoborere myiza zina ry'Imana rihabwa icyubahiro haleluya turashima Imana kubw'itorero ryayo jambo ry'Imana riratubwira ngo itorero ryayo ryubatse ku rutare Imana ishimwe cyane turashima Imana nubwo muri iyi minsi ya confinement nubwo muri iyi minsi igoye ya coronavirus ariko Imana ikomeje kurinda itorero ryayo Imana ikomeje kuturinda Imana ikomeje kurinda abashumba Imana ikomeje kurinda itorero Imana ihabwa icyubahiro reka mbanze nsenge data mu izina rya Yesu Kristo Imana ishobora byose Imana y'imbaraga mu izina rya Yesu ndi imbere y'amaso yawe reka nsengere buri mutima wose reka nsengere buri muntu wese urimo kunkurikirana hano kuri Christ the King TV mu izina rya Yesu Kristo reka ikiganza cy'Imana reka kimukoreho reka imbaraga z'Imana zimukoreho reka mwami uhindura amateka y'ubuzima bwe mu izina rya Yesu jambo tugiye kuganira reka ryomora umutima we reka rimwomora ibikomere reka rigiraho rimukura rigiraho rimushyitsa mu izina rya Yesu ngaho komeza kubana natwe ijambo ryawe rigere kure kuko mwami waravuze ngo ntabwo rizagenda ubusa ngo rizakora icyo waritumye rizakora icyo waryoherereje ngaho komeza kubana natwe mu izina rya Yesu mugaragu wawe ngiye kukuvugira mwuka wera w'Imana nkoreshe kandi n'ukuri unkoresha iby'ubutware urakoze kumvisha gusenga kwacu sha muri iyi social media sha kuri YouTube sha mwama hariho hose harimo guca ijambo ryawe maze ribashe gukora umurimo wawe abarwayi bakire abarushye baruhuke abihebye basubizwe mu imbaraga mu izina ryawe utanga ibyiringiro urakoze kumvisha gusenga kwacu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu turasenze amen ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana mu kanya gato ariko kandi Imana igiye gukora mwimo imirimo ikomeye imirimo itangaje tugiye gusoma Yesaya ibice 59 umurongo wa mbere turageza ku murongo wa kabiri Yesaya ibice 59 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa kabiri Isaiah chapter 59 verse 1 up to 2 Imana ishimwe cyane reka dusome mu izina rya Yesu mbaramusiza nyo bana Uganda mbaramusiza muri nya rya Yesu Kristo Yesu yebazibwe haleluya ndagira ngo mpe ikaze ku bantu bose abagande bajye bankurikirana bakavuga bati turagukurikirana ababasha kumva ikinyarwanda ababasha ndagira ngo mbahe ikaze kuri ya meza meranda meza ya Kristo mwana abari Burundi abari hirya no hino badukurikira bakunda ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha Imana igiye kubakorera Imana ishimwe cyane reka dusome dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukiza n'ugutwi kwe ntikwapfuye ngo ananirwe kumva ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo byitera nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva Imana ishimwe cyane haleluya Imana intumye muri studio za Christ the King TV kugira ngo mbabwire umugambi wayo
Iyo dusomye muri muri Yesaya ibice 29 umurongo wa 11 tubona umugambi Imana ifite ku buzima bwacu, tubona icyerekezo Imana ifite ku buzima bwacu, tubona intego Imana ifite kuri twe, tubona intego ifite ku itorero ryayo. Imana ishimwe cyane. Tubona icyo Imana ivuga, aho Imana ivuga ngo erega nsibyo nibwira msabagirira ni byiza, ntabwo ari ibibi, ngo kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni kuwiteka Imana ivuga. Haleluya. Ndashaka mvugane nawe mwene data, ndashaka nkubwire kuva utarava mu nda ya nyoko, kuva utaravuka, Imana hari igitekerezo yagize ku buzima bwa, ntabwo uri impanuka, kuvuka kwawe ntabwo uri impanuka, Imana yarabitekereje kandi Imana yabishize mu mugambi wayo, muri plan zayo hari harimo igitekerezo cy'ugomba kuvuka. Imana ishimwe cyane. Umugambi w'Imana ni mugari ku buzima bwawe. Umugambi w'Imana ni munini ku buzima bwawe. Ntabwo ushobora kuwutekereza ngo urangize. Ntabwo wawurondora ngo urangize. Ntabwo ushobora kugira. Ntabwo ushobora kubona impapuro wanditseho, wandikaho umugambi Imana ifite ku buzima bwawe. Ndashaka nkubwire, nubwo uri mu ntambara, nubwo uri mu ngorane, nubwo uri mu gahinda, nubwo uri mu makuba, nubwo uri mu bibazo, nubwo uri mu bihangayikisha, nubwo uri mu rushugurizi y'isuba n'ibyaha byakunaniye bya gucanze, ndashaka nkubwire ngo Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Ndashaka nkubwire ngo Imana ifite igitekerezo cyiza ku buzima bwawe. Haleluya. Hari icyo Imana igambiriye gukora, hari intego Imana ifite ku buzima bwawe. Nubwo abanza ari benshi, nubwo abakurwanya ari benshi, nubwo abaguhagurukiye ari benshi, ariko ndashaka mvugane nawe aya magambo. Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Hari ijambo rijya rinshimisha, narisomye mu gitondo mbyutse, ni muri mu gutegekwa kwa kabiri bice 28 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 14, aho Imana ivuga umugambi wayo, aho Imana idusezeranya umugisha ikatubwira ngo nimugenza gutya mukagenza gutya nzabaha umugisha. Haleluya. Nasomye ijambo rikomeye Imana aho yavugaga ngo nzatuma ababisha bagurukiye baca mu nzira imwe bari bagute ngo ariko bazatatana bakwira imishwaro. Imana mu mugambi wayo ni ugutatanya izo ndwara, ni ugutatanya ako kagambane, ni ugutatanya ibyo bigeranye, ni ugutatanya ibyari biguhagurukiye. Imana ishimwe. Ndashaka mvugane nawe ijambo rikomeye Imana ishyize ku mutima wawe, ngo ntabwo yakwimye amatwi ahubwo ibyaha n'ibicumuro byanyu, ahubwo ibyaha n'ibicumuro byacu, ngo nibyo byatumye itwima amatwi. Imana ishimwe cyane. Naho ubundi umugambi w'Imana uracyariho, naho ubundi Imana iracyakora, naho ubundi Imana iracyahindura amateka, naho ubundi Imana iracyahindura amate icyerekezo. Yesu ashimwe cyane. Ngo ntabwo yakwimye amatwi. Papa ntabwo yakwimye amatwi. Mama ntabwo yakwimye amatwi. Brother ntabwo yakwimye amatwi. Ahubwo ibicumuro, haleluya, ibicumuro nibyo byaguteranyije n'Imana, nibyo byatumye Imana ikwima amatwi. Haleluya. Ngwerega, ngo ntabwo kuboko kuwiteka kwananiwe. Imana iracyakiza indwara, Imana iracyahagurutsa abarema, Imana iracya, ntabwo ari ku gihe cya Yesu gusa, na n'uyu munsi iracyakora. Haleluya. Egera Imana, shaka ubusabane hagati yawe n'Imana, shaka relationship ikomeye hagati yawe n'Imana. Imana iracyakora amateka, Imana iracyishyurira abantu amadeni, Imana iracyahindura amateka, Imana iracyarwana intambara, Imana iracya hindura, Imana iracyakiza, Imana iracyaha urubyari ngumba, Imana iracyakura abantu mu bugumba. Ahubwo ndagira ngo nkubaze, uyu munsi uhagaze ute? Uyu munsi umeze ute n'Imana yawe? Gutubanye n'Imana, gutundimo kubana n'Imana, umubano wawe uyu munsi n'Imana umeze ute? Imana ishimwe cyane. Ngo ntabwo ugutwi kwanjye kwananiwe kumva, ntabwo amaso yanjye ananiwe kureba. Imana ishimwe. Ngo ahubwo ibicumuro Imana yantumye ku itorero ryayo irambwira ngo ntabwo yabimye amatwi, ntabwo yananiwe kukwishyurira ideni rya miliyoni 10, ntabwo yananiwe kukwishyurira ideni rya miliyoni zingana iki, ahubwo ibyaha n'ibicumuro byawe ngo nibyo byaguteranyije n'Imana. Wari umunyamasengesho ariko uyu munsi waraguye. Wari umuvugabutumwa ariko uyu munsi waraguye. Wari umukozi w'Imana ukomeye ariko uyu munsi warahindukiye, wagiye mu byawe. Imana wayiteye umugongo.
Mani ifite agahinda k'abantu yakoreye ibitangaza. Mani ifite agahinda k'abantu yakuye ku cyavu bakaba barayiteye umugongo. Mani ifite agahinda k'abantu yakuye hasi mu mukungugu bakaba barayiteye umugongo. Haleluya. Ndashaka nkubwire ngo ibyaha n'ibicumuro byaduteranyije n'Imana. Bituma Imana itwima amatwi. Abanyamahanga batera imbere, abanyamahanga business zabo zijya imbere, abanyamahanga ibyabo bigenda. Twebwe kubera ko hari icyo twibagiwe, twebwe kubera ko hari uwo twibagiwe, hari uwo twateye umugongo, bituma twima amatwi. Ngo abo umwami yahaye amata bamwimye amatwi. Imana yagukuye ku cyavu uribagirwa. Imana yagukuye ku cyavu wibagirwa aho yagukuye. Mana ishimwe, uyu munsi usubiye kuyinginga kandi wibagiwe aho wabaga. Ndashaka nkubwire ngo garuka. Garuka, yongere gukorera igitangaza. Iracyakora. Haracyariho Yesu, aracyariho. Urupfu ntirwamuheranye, aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyahari. Haleluya. Ndashaka nkubwire ngo hindukira. Ijambo riravuga ngo ntabwo ugutwi kwanjye kwananiwe kumva, ntabwo amaboko yananiwe gukora, ntabwo amaso yananiwe ngo ahubwo ibicumuro byanyu nibyo byanteranyije namwe. Dushaka umubano hagati yacu n'Imana, maze Imana ikora ibyananiye abantu. Dushaka umubano ukomeye hagati yacu n'Imana, maze Imana ihindura amateka y'ubuzima bwa. Maze Imana ihindura amateka y'ubuzima bwa. Abantu bazatangara Imana nibuhindukiriye Imana, iryo deni izaryishura. Nibuhindukiriye Imana, abo bana izabaguha. Nibuhindukiriye Imana, ubwo bukode izabukuvanamo. Nibuhindukiriye Imana, ibyo byangombwa izabiguha. Haleluya. Garuka, garuka, garuka. Garukira aho ngaho. Garuka. Imana ikora igitangaza. Imana ihindura amateka. Imana ikora ibitangaza. Ijambo riravuga ngo ntabwo yananiwe, ntabwo Imana inanirwa, ahubwo ibicumuro byacu nibyo byadutanyije, ahubwo ibicumuro byacu nibyo byatujyanye kure y'Imana, ahubwo ibicumuro byacu nibyo byatujyanye kure y'amaso y'Imana. Imbabazi z'Imana turazibura, imbabazi z'Imana tujya kure yazo. Ariko kandi mu bitekerezo Imana ifite ni ukutugirira neza. Shambo riravuga ngo nzabagira imitwe, ntabwo nzabagira imirizo. Shambo riravuga ngo nzabakura hasi, nzabashyira hejuru, nzabicazanya n'ibikomangoma. Reka nkubwire, Imana iracyabikora ku bantu bose bayisunze. Imana iracyabikora. Reka dusenge. Wowe uri mu bitaro, ongera wegera Imana. Wowe uri kwa muganga, ongera shaka ubusabane n'Imana. Mana ikora ibitangaza. Mana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Wowe ufite ideni, wowe ufite ibibazo, wowe ufite amade, wowe ufite imyenda, ndagira ngo ngusubize mu ibyiringiro. Nubanza gushaka ubusabane hagati yawe n'Imana. Imana izabikora. Imana izakora ibitangaza. Imana izakora ibitangaza. Bene wanyu bazatangara, imiryango izatangara. Abari bazi ko bicitse, abari bazi ko birangiye. Imana izakora ibitangaza batangare. Imana izahindura amateka. Imana izagukura ku cyavu bumirwe. Imana ishimwe. Ubwo burwayi urwaye ntabwo ari ubwo kukwica, naho ubwo nubwo gutuma Imana ihabwa icyubahiro, nubwo gutuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Hakira ikiganza cy'Imana kigukorere. Hakira ikiganza cy'Imana gikora ibitangaza mu izina rya Yesu. Reka dusengane. Ufite icyifuzo ki? Banza ushake ubusabane hagati yawe n'Imana. Mana ishimwe cyane. Banza ushake ubusabane hagati yawe n'Imana. Mana ikora ibitangaza. Mana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Haleluya. Mana ishimwe. Ndashaka mbanze kwatuza abantu agakiza. Wari waravuye mu byizerwa waraguye. Reka nkwatuza agakiza. Vuga aya magambo uti, Mwami Yesu, manika ikiganza aho uri muri ofisi, manika ikiganza aho uri mu rugo, manika ikiganza uvuge ngo, Mwami Yesu, nari narataye ariko ndahindukiye, nakiriye Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Ngarukiye bugufi, nteye intambwe imwe mvuye mu byo narimo, ngannye inzira yawe, ndakiriye agakiza mu izina rya Yesu. Mbabarira ibyaha n'ibicumuro, mbabarira gukiranirwa, mbabarira intege nke, mbabarira amatiku, mbabarira amakimbe, mbabarira icyaha icyo ari cyo cyose cyari ku buzima bwa cyambuzaga kubona imbabazi zima, cyambuzaga kumvirwa n'Imana, cyambuzaga gukorerwa n'Imana. Nkorera igitangaza Yesu.
nciye bugufi cyane manitse amaboko kugira ngo abari wo kunteturura abari wo kuntaba urakoze kumvishe gusenga kwanje mu izina rya Yesu amen imana ibaho umugisha data mu izina rya Yesu nkweretse uyu mugore nkweretse uyu mugabo nkweretse uyu musore nkweretse uyu mukobwa nkweretse uyu mubyeyi nkweretse uyu musaza n'umukecuru uje kubirenge byawe mwa mwakire ateye intambwe imwe 99 zitere maze umase umutarure mu izina rya Yesu cyifuzo yarafite cyose ugisubize data mbisenze mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima amen imana ibaho umugisha ni refurandirwe mafideli ninsi muvugana turakomeje nkomeje kubararikira amasengesho y'iminsi 3 dufite guhera ku itariki 29 kugeza 31 z'ukwezi kwa 7 contact zanjye wanyandikira ukambaza ibyayo masengesho uko ameze ariko hari n'ikiganiro kindi kigiye kuzatambuka kibibabwira uko gahunda iteye amasengesho nimero yanjye WhatsApp ni ikimenyetso yo guterana 25 76 8 1 6 1 It is +25 67 82 7 31 644 Imana ibaho umugisha mpamagara kuri iyi nimero please Dessa 50 78 3 41 49 kimenyetso guteranya 25 76 7 8 1 6 1 Imana ibaho umugisha.